nabacuruje inshuti bakunzi bamakuru amakuru yiteganyirije bifuriza n'ikaze mu makuru yiteganyirije ryo ku munsi w'ejo ku itariki ya mirongo itatu n'imwe nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tureba ku munsi w'ejo amasaha ya mu gitondo ndetse n'amasaha y'igicamunsi uko ikirere kizirirwa tubaza gukomoza no ku minsi itanu iri imbere dutangiriye ku miyaga ku munsi w'ejo hateganyijwe umuyaga uringaniye uzaba uba uturuka mu majyepfo y'igihugu cyacu werekeza mu bindi bice bigiye bitandukanye by'igihugu bikaba biteganyijwe ko uwo muyaga uzaba ufite umuvuduko hagati ya metero eshatu kugeza kuri eshanu mu isagonda mu ntara y'amajyepfo mu masaha ya mu gitondo biteganyijwe ko nta mvura tuzagira uburyo bwo hasi buteganyije muri iyo ntara buri hagati ya dogresi y'uye cumi n'eshatu ndetse na dogresi y'uye cumi n'esheshatu naho mu ntara y'uburengerazuba mu turere twose tugize iyo ntara naho nta mvura ihateganyijwe mu masaha ya mu gitondo uburyo bwo hasi buri hagati ya dogresi y'uye umunani ndetse na dogresi y'uye cumi n'esh eshatu dogure serivisi umunani zizaboneka mu karere ka nyabihu muri iyo ntara y'uburengerazuba akaba ari nako karere gateganyijwe kuba kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere mu gihugu naho mu ntara y'amajyaruguru biteganyijwe ko naho tuzaba dufite ibicu biringaniye amasaha ya mu gitondo n'ubushyuhe kuri hagati ya dogres sc 1 na dgre sc intara y'uburasirazuba nayo ntamvura tuzagira tuzagira ibicu biringaniye mu masaha ymugitondo biza binyurana n'izuba ubushyuye bwasi buteganyijwe kuri agatiya de ndetse na c 8 mu umuji wa kigali naho biteganyijwe yuko tuzaramukana izuba rikeya n'ibicu biringaniye n'ubushyuye bwasi bwa dores cumi numu 8 ku masaha munsi biteganyijwe yuko ubushyuhe buziyongera gusa mu ntara y'amajyepfo nta mvura n'ubundi iteganyijweyo ubushyuhe bwhejuru buteganyijwe muri intara y'amajyepfo buri hagati ya dogresi suc makumya ndetse na dogoresi

makumyabiri n'indwi intara y'uburasirazuba biteganyijwe yuko ubushyuhe buzazamuka cyane aho buzaba buriya gato ya dogeresi yunsi makumyabiri n'umunani na dogeresi yunsi mirongo itatu karere ka nyagatere na gatse muriyo ntara y'uburasirazuba nibwo burere buteganyijwe ko buzaba bushyushyuwe ugereranyije n'utundi turere mu gihugu ko buzajya kuri dogeresi yunsi mirongo itatu mu mugi wa kigali naho nta mvura ihateganyijwe ubushyuhe buzazamuka bugere ku gipimo cya dogiteri cuc makumyabiri n'icyenda naho mu minsi itanu iri imbere biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira imiyaga iringaniye ihuha ituruka mu majyepfo y'igihugu cyacu yerekeza mu bindi bice bigiye bitandukanye by'igihugu gusa uherereye ku munsi w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu n'imwe nyakanga kugeza ku itariki ya kane kanama uyu mwaka wa 2024 2 kane nta mvura tuzagera muri iyo minsi itanu no, iri imbere nsoza mabwira rko ku munsi weje mu masaha mu gitondo biteganyjwe ko izuba rizarasa isaa kumi n'ebyiri n'iminota ibiri rikarenga isaa kumi n'ebyiri n'iminota cumi n'umwe z'umugoro mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byisa